on the measures I announced last week, barring state and public officers from engaging. Ku byemezo nari nafashe mu cyumweru gishize ko inzego za leta zishyiramo imbaraga, ndagira ngo menyeshe igihugu ko umusanzu w'abaturage mu gusaba ko habaho impinduka mu mushinga w'imari twiteguye kuwubatangariza ejo. Naho biruka ariko kabone nubwo hari cyo twabikozeho, ariko nubundi ndi gukurikirana ko kabaturage babona ibyo banyitezeho ku rwego rwo hejuru, kandi ndizera ko ubu butegetsi bushobora gufata impinduka mu biganza byabo mu mateka y'igihugu cyacu. Ibiheruka kuba byanabaye ngombwa ko duhindura umushinga w'imari, ariko bikadusaba ko twongera kwigenzura natwe ubwacu kugira ngo twongere kwisubiramo, ndetse no kureba uburyo bw'imikoreshereze y'udufaranga dufite, nabyo byatuzanye kugushishoza ku ngingo zimwe na zimwe. Muri izo ngingo twarebyeho neza amatwi cyane ibyo abaturage ba Kenya bavugaga, na nyuma y'ibibi byabaye muri iki gihugu hirye kuba hari ibyo guverinoma yagezeho, ndetse n'ibibazo yagiriye mu kazi. Uyu munsi mu burenganzira mpabwa n'itegeko nshinga nomero 1-5 nomero y'itegeko nshinga rya 2012, nk'uko mbihabwa kandi n'urukiko rw'ikirenga ko ufite uburenganzira bwo kwirukana abanyamabanga ba leta nisunze ubwemererwe bw'urukiko rw'ikirenga, abanyamabanga ba leta nisunze urukiko rw'ikirenga rwa Kenya, nemeje ko abagize guverinoma yose ya Kenya uretse minisitiri w'intebe, ndetse n'ubunyamabanga bwa minisiteri y'ububanyi n'amahanga, no kwita ku banyakenya ba mu bihugu byo hanze, byumvikane ko n'ibiro bya vice perezida nabyo ntabwo birebwa n'iki cyemezo. Biraza kusaba ko mu buryo bwako kanya ndi buganire nabo mu nzego zose, ndetse n'abashinzwe gutunganya imigambi ya politiki n'abandi banyakenya bose, baba abo ku ruhande rwa leta n'abo mu nzego z'abikorera, ko tuza gukorera hamwe kugira ngo tumenye noneho uko twashyiraho guverinoma nshyashya yazamfasha mu kwihutisha ibikenewe muri gahunda zihutirwa mu by'abanyakenya bakeneye icyarimwe, no kubishyira mu bikorwa, harimo n'izindi gahunda za leta nk'imyenda igihugu gifite, kumenya gukoresha ibyo Kenya ifite tukabibyaza amafaranga, kwagura uburyo bwo guhanga imirimo, kurwanya isesagura ry'amafaranga ya leta binyuze mu kujya guhemba abakozi mu bigo bya leta bihuje inshingano, ndetse no kurwanya ruswa. Ibyo tukabikora twiteze ko tugamije kubaka guverinoma ya Kenya ishobora gutanga umusaruro kandi ikazamura ubukungu. Mu gihe tukiri kubaka iyi guverinoma, inzego za leta zindi zirakomeza gukora nk'ibisanzwe. Ibiro by'ubunyamabanga bw'inzego bakoreragamo nizo zirajya zibaha inama no kuberekera. Ndaza gutangaza izindi ngamba ziyongera kuri izi, no gutanga igihe cyanyacyo bigomba gukorerwa. Mwakoze cyane kandi Imana ihe umugisha igihugu cyacu gikuru Kenya. Mwakoze cyane Kenya. Asante ni sana. Aya ni amahirwe y'imboneka rimwe. Wari uzi yuko mu Rwanda twagize amahirwe yo kubona umuvuzi gakondo uvuye muri Tanzania, akarusho kandi kuri uyu muganga nuko akwishyuza ari uko amaze gukira, avura indwara zijyanye n'amarozi y'ubwoko bwose, indwara zibasira igitsina gore, inzoka zo mu nda z'ubwoko bwose, indwara zose zibasira uruhu. Uyu muganga niwe uzivura. Hari abasore n'abagabo batishimiye ingano y'igitsina cyabo, uyu muganga nabo yabazaniye umuti ubafasha kucyongera ubushake bwo gutera akabariro rwose bagashimisha abo bashakanye. Uno muganga kandi avura diabete, impyiko, umwijima, igifu, ndetse n'izindi ndwara nyinshi tutabashe kurondora. Abagore n'abakobwa bakunda kugira imihango ihindagurika iva ntikame, ndetse n'ama infection ku bagore n'abagabo. Mu gihe waba wifuza ibindi bisobanuro, ushobora guhamagara kuri 0783 3268 cyangwa se ukaba wacangaha akamenyetso ko guteranya 255 7 4 3664 mu bice bitandukanye waba urimo hirya no hino ku isi. Uyu muganga biroroshye cyane kukugiraho, yewe no kukugezaho imiti ni mu kanya nk'ako guhumbya. Ben, mwiriweho? Mwiriwe, Jonathan. Yego, muraho mu mujyi wa Nairobi mukunze kudufasha kumenya ibiri kubera aho ngaho mu rwego rwa politike, makuru mwitangazamakuru, binyamakuru nka za The Citizen, The Nation, KNTV, n'ibindi binyamakuru biragaragaza ko none mu biganiro Perezida William Ruto yiriwemo yasheshe birangijwe no gusesa guverinoma. Aya makuru niyo? Amakuru niyo amaze actually yafashe yayisheshe nimugoroba. Yego. Nuko akoze announcement kuri aya masaha y'amanywa. Yeah. Ariko amakuru yatangiye gusohoka bikiri rumors mu masaha agana saa mbiri saa tatu z'ijoro
za Nairobi yuko icyari yasabwe na Eric Omondi comedian ko cyaba cyashyizwe mu ngiro ariko abantu babyitaga yuko ubusabe bwa Eric Omondi yasabaga yuko icyitwa CS cyangwa PS bose bagomba kuba babaye bavuye mu nshingano ko byasubijwe nibwo amasaha twese twatangiye kubyumva ariko twese tugumana cya kintu cyo kuvuga ngo let's wait to be confirmed bibe official yuko abikoze bibaye official ko abahagaritse bose government yiwe ayisheze cabinet yose ayisheze so kugeza ubu ngubu byamaze kuba official yego ubiki igihari ni ukwicara bose abantu bagaseka bakavuga who is this man uyu mugabo ninde uyu mugabo atekereza iki akora iki uyu president yes koto as a man ushobora gufata abantu bamukoreye campaign abantu batoranye nawe twibuke yuko akuba yirukanye abayobozi aba member of cabinet yego na abantu yagize uruhare rwo gushyiraho yego muri aka kanya huye na pressure ariwe wayibateje ariwe watumye urubyiruko rubanga yego arabagebutse arabirukanye so ubona no tugiye kwicara dusesengure twicare twibaze buri muntu wese aho ari ateri metero ze nibaze niki giye gukurikira what the next ariko byanze bikunze hari hypothesis ngwe uteye imetero ubona ari iki kiri gukurikira Gene imetero tuganire nk'abantu bari tumaze iminsi tuganira kuri iyi situation kuva ku ntangiriro kugera up now yego ikigaragara nk'uko hatangiye kubaho indi hashtag ivuga ngo anguka nayo anguka nayo ubwo ni ugushaka kuvuga iki anguka nayo bishatse kuvuga ngo jyana nabo yego niba ubakuriyeho jyana nabo anguka nayo banamukoreye n'indirimbo igendanye nabyo yego imubwira ati anguka nayo bivuze yuko ubu noneho ya pressure igiye kuba times 2 ya pressure niba yari yes niba yamaranga mutima genzi yari ifite yazaga akamukubita ku matwi akayumva koko yakwicara mu ntebe ya state house akayumva mu birenge bya akavuga uti aba uru rubyiruko ibyo ruri kumbwira noneho ndi kubyumva no kumusatsi wanjye utangiye gupfuka bitangiye kongeraho yego ntabwo bikiri muri za rumors ntabwo bikiri mu bigambo ntabwo bikiri mu bujura ntabwo bikiri mu biki ndabona ko bafite main target yabo ibintu byabo biri ku murongo bafite icyo bari kumbwira ngezeho aho mba tunikwa n'urusaku rwabo niyo terime iri gukoreshwa ngo noise yageze ku igomba kugeraho yego urusaku rwageze ko rwagomba kugeraho yego muri influencer wese buri muyobozi wese uri muri Nairobi arimo arabwira congratulations Gen Z murabo guhindura igihugu mutangiye guhindura igihugu dukomeze umurava dukomeze dusunike ntabwo turacika intege bivuze yuko igitahiwe ni boss bivuze ko hari abagize guverinoma bashobora kugenda bakajoininga Gen Z ikigiye kubaho yego bose arimo aribaza ngo haryo kuno kwezi turahembwa haryo ubu imodoka twagendagamo barazitwambura yego abagodiga twari dufite barabadukuraho ibi bintu bakasubiza no mu maso no mu myaka ya kera bigize kubaho ku gihe cya moyi ngo nawe yize kubikora noneho ngo nagasori bari kukubita bakavuga uti mu gihe cya moyi umu CS wagira gutya yari ari mu rugendo yagera kuri tuwaleta ashaka kugira icyo yikorera yaragaruka agasanga imodoka yagiye n'abagodigadi bayitwaye yego ubwo nyine umuntu byarangiye bivuze yuko aba CS n'aba PS noneho bagiye gufata abakapitani secretary yes yego aba bose bari bari mu nzego z'ubuyobozi yukora nabo ni mu ntambwe zanjye uko mbireba nuko n'abantu turimo turabiganira bose n'icyo kintu bari gutekereza baravuga uti ubu nabo none ahubwo agiye gusigara ari umwe twamufashaga kugira ngo turebe ukuntu dukarumaje ariko nta situation nacyo tukiri kuri kontrolaho natwe tugiye gushyira amayacu yego
None no no punishment be punishment tumukureho nawe aveho aveho in the government no mukuru wayo niba Ruto agiye kubwijwe rya Eric Omondi uyu Eric Omondi abantu bari bamuzi mu cyo yitaga ngo ni ba mama mboga na boda boda umuntu yatekereza ko binyuranye na genzi nibyo oya ubonekereza ko yeah. Nubundi biti yabo nubundi nubwo Eric Omondi ari kuri yavuga ngo ba CS bavyo na PS n'abandi bayobozi bose bafite uko bayobora cyangwa bavyo ariko ubu ngubu situation nubundi raba yatangira none kuri uko yatangira genzi yatangiye gutasha ukura Ruto n'abayobozi bose n'abambari be bose bayoboranaga yego urebye twavuga ko igitekerezo umushinga bari bafite ugeze kuri mirongo inani basi kuko asigayemo abantu batatu bonyine yego asigayemo perezida Ruto asigayemo vice perezida we asigayemo na premier ministre uyu vice perezida we rigati gacagwa byakunzwe kuvugwa ko yaba ari hari ukuntu abogamira ku ruhande rw'abagenzi nibyo nkubwi nico kintu nyine tujye kuganiraho ubu kintu kigiye kubaho aba bose birukanwe yego bagiye kwita uko mbibona bagiye kwita abagana genzi bayishyiremo amafaranga none ibe movement ifite amafaranga ifite ubuyobozi ifite strategy ifite none imikorere n'abantu bari organize bari bukora ikintu kibe gifite ingufu kiri ku murongo ku buryo n'amatwi yabo yumvikana ibintu byabo babishyire ku murongo and then baze bakureho presiduriho yego nunareba neza aba bayobozi bari bafite inshuti zabo mu gisirikare yego no muri icyo gipolisi nibo bakoranaga hafi amaruswa nibo babasha kuyapushinga ntabwo perezida ari gutanga ruswa abayobozi abangaba bavugiyeho nibo batanga ruswa yego umugati wo babaye nkaho bawukata niba uwukase rero emera yuko ugiye guhura na bombardement ziteye ubwoba ubu none ibyo wahuraga nabyo bigiye kwikuba baba bashaka kugukavaringa ariko ubu nta muntu umwe kugukavaringa bose bamaze kubakuraho ubu ni mu kanya nibwo nabonaga kuri kise FM ya Nairobi yego bavuga ngo ese presiri yongereye cyangwa iragabanutse uno munyamakuru ahita asubiza ahubwo ngo yikubye gatanu bivuze ko yashatse gukora igisubizo kimugwishijemo ariko nyine agomba guhura n'ingaruka zabyo uretse iyo puresha yaba bigaragambya hariyo yari afite mo imbere mu butegetsi by'umwihariko muri guverinoma sheshe cyane bari bamaze iminsi abari niba warakurikiye inama za pariyamenti bari bamaze iminsi nabo bamwereka ukuri yuko bari kuri genzi yego baricaye baravuga ngo niba twebwe aba PM aba member parliament aba député dushobora gusuzugurwa na genzi n'urubyiruko rukatwereka ibyo twakagombye kuba twarakoze turakora iki hano twicaye dukora iki hano muri inama yego twicaye dukora iki hano muri inama perezida w'igihugu yicaye ku mwanya ariho akora iki niba urubyiruko rushobora kumwereka ibyo atabona n'amaso waricara akora iki yego ahubwo rero mwemere twihangane na ubwe tumusabe aveho natwe twese tuveho hasi abantu bafite quality na knowledge yo kuyobora iki gihugu yego urumva pressure iri mu rubyiruko iri muri genzi ariko no muri parliament nubwo nabo agiye kubasesa na cabinet members bose yabaseshe ikigaragara yuko nta muntu wasigaranye wita ashaka no kongera gutora abandi kandi n'ubundi orede yamaze kwerekana yuko nta kintu ashoboye niba perezida muzima ushobora guhanga ushobora kugera kuri puresha yuko urubyiruko ariko ubundi abigaragambya bumvikanaga cyane bavuga ko icyo badashaka ari parliament inteko ishinga amategeko kubera iki guverinoma ari yahereyeho kandi urubyiruko baramubwiraga to dissolve the parliament occupy the parliament kucyari ku cabinet ikintu yakoze kandi nerega nabaraza kubakura nerega buri ikintu yakoze ni kimwe ni ukumanuka mu nzego yego cabinet members ntibafite ubushobozi direct kuko ni ubanoma yego sibyo siko bimeze yego niba ari ubanoma niwubashyiraho agomba kuba kwita bakura kuko nibo twavuga ko aribo ba mbere baba advisor be bagombye kuba baramuhaye inama yo kudashyiraho rino tegeko abagomba kwita yereka genzi yuko yabakuyeho already abafilings sibyo niba amaze kubakura already arahita yataka
member of parliament ariko member of parliament biramo biraza kumugora biraza kumukostinga ikintu gikomeye kuko si wo abatora batowe ne n'abanurubyiru n'abaturage yego bitewe n'uduce bagenda batukamo n'intara bagenda bavamo haruko bagenda bahagararirwa mu nteko aho ngaho nibwo agiye kongera gahura n'iki wakavuze niba nceshe ndi cabinet yanjye yego nabo bagomba guseswa bakavaho none tugatora ibintu byose bishyashya aho rero niba n'ibiri bukunde bareka mukuraho abigaragambya nabonaga mu masaha ya kare ku mbuga nkoranyambaga baragaragaza ko ngo bateye no kuma kubiro by'intara aho bita kuma yes. counties sinzi ibiro by'intara bagiye yes, nizo counties yego nibyo ubundi mushinga w'uyu munsi mu gitondo nageze kukwandikiraho gato wari mu kiganiro ntiwabasha kubibona hariho bavuga ngo uyu munsi n'ubundi ni ya gahunda yuko ngo bagomba kujya state house bambaye amakanzu y'umweru ariko impamvu itakozwe nuko rege ninjoro bari bamaze kumenya yuko ari buvaneho cabinet yiwe baravuga noneho reka tube duhagaze gukora urwarugendo twagomba kujya gukora state house bambaye amakanzu uko agiye gukuraho cabinet noneho twongere twireglope turebe ikindi tumubwira kuko twebwe icyo dushaka ni uko nawe avaho akajya n'ubutegetsi bwe bwose kuko ntabwo tumushaka wicyo yashatse kutwereka ngiye gushyira ibintu ku ntambwe zanjye ntiwumve bikomeye yego ariko wihangane nkivuga ikintu igihari amakuru arimo arasohoka no mu bayobozi n'iki nikigaragara baravuga yuko yashaka kubrushinga amafaranga ye kuyabrushinga ubwo no kuyakutesha kubrushinga ni nko kuyatwara akayajyana hanze yego noneho agafata amadeni akayazana mu gihugu ariko ari kuri ku nyungu yo hejuru cyane ari byo biza gutuma wa muturage agongana na ya misoro iraza kuba iri hejuru kugira ngo abashe kwishyura ya madeni yafashe abaturage barabimenye bamenye ko iyo kintu ashaka gukora niho bahise bamufungira rya tegeko ubu noneho nabo ba members of cabinet akuyeho orede situation yose barayizi ubu noneho ahubwo nibwo bigiye kujya ku mugaragaro bakamubwiza ukuri bakamubwira ati noneho mwizi ni mwizi umujura ni umujura jyana natwe twese kuko wabidushyizemo warazitegetse ngo tugufashe kugira icyo tubigufashamo ntibyakunda twese tujyane birangiye yego ibinyamakuru byo muri Kenya nka The Citizen kiragaragaza ko hari abasenateri nk'uwitwa senateri Mohamed Chute harimo umukontenti creator witwa Muchiri Mike abangaba bari baherutse gutabwa muri yombi n'ubwo uyu muciriwe nabonye ngo bamurekuye ariko iryo tabwa muri yombi rya hato na hato ntabwo byabigaragaza umukazo Perezida Ruto yashyizemo mu kurinda ubutegetsi bwe wongereho n'undi witwa ni Kilego uriya iriya video ya bamwirije igihe yahuraga n'itangazamakuru yego uriya nawe kuba abanyamakuru baramwirije iriya video yabyutse mu gitondo uriya muyobozi afungurwa ni ikikwereka yuko afite kwivuguruza arabona ko icyo yakoze ari amakosa mu gitondo akabyuka yakivuyeho abaturage baramurusha power ntabwo ubuyobozi bugifite power ku baturage ahubwo abaturage bafite power kuri we nta kintu agishoboye kuyobora bigeze ku rwego yuko bamubwira ati wowe Zakayo ihangane twarakubashye vaho n'ubuyobozi bwawe ureka abandi baze binjire bayobore bashyira igihugu ku murongo uko wamaze kugitakaza wamaze kugishyira mu madeni adafite ingaru adafite uburyo azagarurwa rero ihangane uveho ubu niyo mpamvu batangije kampeni igomba gukomeza igomba kuvuga ati anguka nayo nawe vaho ujyane n'abandi yego none ko mu minsi yashize yarahirutse kugirana ikiganiro n'uru rubyiruko rwiyise abagenzi kuri Twitter ntacyo bemeranije cyashoboka batagombye gusenya inzego zubatse uzicyo bamusubije baramusubije ngo mongo umubeshi ehe ndeje amaryo nyine ryavuyemo yego bishatse kuvuga ko nta gishoboka baravuga ngo uri umubeshi ntacyo dukuye muri ibi bintu byawe vamo ikiganiro bakoze kuri Twitter ntacyo kizima cyavuye byabaye aho bakajya bamwereka aba cabinet members bafite discipline na batari nziza akageza kubabwira ngo abangana nagiye mbaganiriza n'ibiki nta kintu kizima cyavuyemo bagize baramubwira ati
sorry president hakiri kizimuri kutubwira twamaze kubona ko nta nta capacity ufite kuyobora iki gihugu ihangane mu cyubero cyawe resigning ni udasinye ngo uveho twebwe tuzakwikuriraho yego bamukurira inzira ku murima bahatangiramo kubamo ku marka respect yego batangiye kumubwira nabi ahita switching off wow yego birangira gutyo nibwo hajeho ira mu gitondo eli komandi abyuta fata ira speech ira video noya yeah. Arahubwira ngo ikigiye kubaho twebwe turagusanga state house birangire uveho ibiro by'umukuru w'igihugu ariko Eric Omondi afite izihe mbaraga ziri gutuma adafatwa ngo afungwe nk'abandi cyangwa amategeko amukurikirana niba bamubona nk'umuntu ushobora kugumura abantu bingana gutyo Eric Omondi ni influencer yego noneho yamaze kubaka platform nini mu rubyiruko rw'abanyakenya yego nareba try nareba uko kwavamo ntareba iki bicareba n'ubuzima bw'umunyakenya yego yaragiye kurura imitima y'abanyakenya n'abantu bose ku isi bamukurikira afite abantu bamukurikira muri Afurika benshi no ku isi yose yego iyo ushaka kumenya politiki ya Kenya n'ibiri kuba muri Kenya iyo kugira ngo umenye ibiri deep cyane biri hasi bihishwe ugerageza guca kuri Eric Omondi ukareba situation arimo araviva none ukageza no kureba abandi ba influencer warebye bari kuviva nibwo none utangira kujya hanze ukaganira n'aba diplomate bawo nibwo umenya yasi iri muri Kenya niyo mpamvu rero usanga abantu bose bibaza Eric Omondi ni izihe mbaraga afite zo kuba agerageza agatuka perezida yego ariko ntagiye cyakorwa nuko nyine yamaze kubaka iryo zina abantu bose baramuzi bazi ko icyo avuze maybe ija 50% kwishana nicyo wenda harimo n'izindi plages ariko akenshi focus yagiye mu bintu bya government na politics usanga ibi nabavuga bya bikomereye kuri president uriho ariko afitemo ukuri wabasha kumva kandi ukabona ko umuturage ari gusikamirwa yego bakamuyora rero bakagutse nakundi bageza kumufunga bageza kumutera matia gaz agasoka mu agakomeza gufightinga nabo kugeza no niyo ahubwo abantu bose baravuga twagize amahirwe yari afite ibibazo yari yapfushije umuntu mu gihe Genzi yatangiraga iyo Genzi iza gutangira Eric Omondi ahari nta bibazo afite byo kupfusha ibintu byari kuba byararangiye perezida yapfuyeho yego none Ben ubwo dusoze nta myigaragambyo ntabwo ikiri myinshi mu mihanda ya Nairobi kuri ubu imyigaragambyo yagabanutse kuri ubu imyigaragambyo yaragabanutse ubu ibiraho no kugenda bakajya ku ma county offices bakababwira ntabwo dukeneye imfashanyo zanyu hariho ibyo babaga bashaka kubafasha by'amasukari imiceri amafu byose bababwira ati ntabwo tubishaka icyo dushaka ni uko muvaho na perezida wanyu uriho ariko none ubu ngubu ubu ikintu tugiye kwitega tugiye kureba mu minsi iri imbere bitari bufate n'icyumweru uko bari kubivuga baravuga yuko noneho nyuma y'iki ngiki none bagiye kongera bakafata bakiregurupa bakishyira hamwe bakaganira bakareba uburyo ki perezida nawe agomba kuvaho niba bereke yuko afite nubwo bwenge bwo kuba yakuraho abayobozi nawe ubwe arabona ko ibyemezo afata bitamuha kuba yaba perezida yego ushaka gukuraho abantu mwatoranya abantu bashyizeho ngo bagufashe kuyobora ko ugakuyeho bivuze ko nawe nta bushobozi ufite yego kuko mbere wacuzinze nabi watoranyije nabi yego ubwo rero kigiye gusubira igiye kujyamo niho hahandi abafite za ngufu tujya tubiganiraho bakavuga ati reka nawe twinjiremo ngo tumukure u Burundi kuko nta maboko agifite abo yari afite bose bamuvuyeho yego Ben reka tugushimire kubw'umwanya n'igihe cyangwa ufasha uganira natwe murakoze cyane murakoze Jonathan yego ni twebwe gushima Imana musabura koze yego mwakoze cyane naho twaganiraga n'umunyarwanda witwa Ben akorera mu mujyi wa Nairobi twa turi kuganira ku cyemezo gitunguranye nyuma yuko guriya mu ruto nyuma y'imigeri n'imirimbi yabigaragambye amusaba ko yakegura yari ku butegetsi ariko ibyo byari byabanjijwe n'abigaragambye bavuga ko badashaka umushinga w'imari wa 2024 wagenaga ko imisoro izamuka kugira ngo ruto ibashe kwigobotora umugogoro w'umwenda uriho uyu munsi rero perezida William Ruto nibwo asheshe kabinete nk'uko mukanya tujye kubyinjiramo neza ariko
ntabwo twakwirengagiza ikiganiro Perezida William Ruto yari aherutse kugirana n'abakoresha imbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri Twitter aganira nabo kuri Twitter Space. Icyo gihe Perezida William Ruto yabazwaga ibibazo bikaze n'abigaragambya mu kiganiro mpaka cyabereye ku rubuga nkoranyambaga rwa Twitter. Ku nshuro ya mbere yasabye imbabazi kubera ubugome bwa polisi bwagaragaye mu myigaragambyo yaherukaga kuba, ndetse anasaba imbabazi kubera ishimutwa ry'abavugwaga ko bateguye iyo myigaragambyo. Nkaho bidahagije, mu cyumweru gishize Perezida William Ruto yahatiwe kureka umushinga w'itegeko w'imari kubera imyigaragambyo yateje ikibazo ku butegetsi bwe. Iyo myigaragambyo yari yateguriwe mu mahuriro azwi nka za Spaces yo ku rubuga rwa Twitter. Ubwo buryo bugatuma abakoresha urubuga rwa Twitter bashobora gukora ikiganiro cy'amajwi mu buryo bw'ako kanya cyangwa se bwa live hamwe n'abandi bakoresha urwo rubuga, kandi bagasangira ibitekerezo nk'abicaye muri sare aho batanga ibitekerezo ku ngingo bumvikanyeho kandi bagasangira ijambo. Icyo kiganiro cya Ruto cyo kuri Twitter cyo kuwa cyabaye kuwa gatanu w'icyumweru gishize cyiswe Engage the President cyangwa se Ganira na Perezida. Cyatangiye gikererwe isaha imwe irenga. Ibibazo bya tekinike byari byabanjije kubaho, ariko nyuma biza gukemuka. Ikiganiro mpaka cyari cyitezwe kumara amasaha atatu, ariko cyabaye umwanya wo kuganira nta guca ku ruhande. Abantu barenga 150,000 bari bateze amatwi, bamwe bita Perezida umubeshyi ndetse bamushinja kutishyira mu mwanya w'abandi ngo yumve akababaro kabo. Yabasubije ashikamye, yasezeranije kwirukana abategetsi bose bafite uruhare muri ruswa. Yongeraho ati, ndabyemera ko bamwe mu bategetsi bacu bagaragaza ubukire bwinshi buteye ishozi, ndetse narabahamagaye kuri telefone ubwanjye mbagira inama y'uko bakwiriye kwitwa uko bakwiriye kwitwara. Kandi ati, nzakora ibirenzeho. Perezida William Ruto, akanama k'uburenganzira bwa muntu ka Kenya gaterwa inkunga na Leta kagereranyaga ko abantu barenga 40 bapfuye mu myigaragambyo. Abenshi muri bo bapfuye ku munsi w'umushinga w'itegeko wemezwa n'abadepite mu cyumweru cyari cyabanjirije iki ngiki yaganiriye n'urubyiruko kuri Twitter. Ariko muri icyo kiganiro kuri Twitter, Ruto yashimiye abantu bamwe batagira icyo bitaho. Abashinja gukabya umubare w'abantu biciwe mu myigaragambyo iherutse kuba, avuga ko umubare w'abapfuye ari abantu 25, ariko inzego zigenga zo zigatangaza abantu 40. Iyo nyongera zari ziteganijwe rero, izo nyongera zari ziteganijwe ku misoro, zari zigamije gufasha Kenya kugabanya umutwaro w'umwenda ideni wa 80,000,000 z'amadolari y'Amerika. Yemeje ko uwo mushinga w'itegeko ry'ingengo y'imari wakuweho. Abigaragambya bari bafite ubwoba ko ashobora gukomeza guhindura itegeko itegeko nyuma y'iminsi 21, kuko wari wemejwe n'inteko ishinga amategeko. Ariko Perezida Ruto yashyigikiye ibyari biteganijwe byinshi byo muri uwo mushinga, avuga ko byinshi byumviswe nabi, ndetse ko byari bigamije guteza imbere ubucuruzi bwo muri Kenya. Imyigaragambyo yaje guhindukamo iyo gusaba ko Ruto yegura no gusaba ko abashinzwe umutekano baburanishwa ku bwicanyi bakoreye abigaragambya. Mbere yaho kuri uwo munsi wa gatanu, Charire n'umukobwa wa Ruto yari yatangaje ubutumwa kuri Twitter bwamamaza uwo mwanya w'amasaha atatu wo kuganira na Perezida Ruto mu buryo butaziguye. Charire mu butumwa yujije kuri Twitter yaravuze ati, rubyiruko, amahirwe y'imbonekarimwe mu buzima arabategereje. Engage with the President. Bamwe muri bo mu bategetsi ba Ruto bari muri icyo kiganiro cyo kuri Twitter, nubwo nta n'umwe muri bo wavuze. Ariko ku ngingo y'ubugome bwa polisi, Ruto yavuze ko ubwe nta mategeko yahaye polisi, ariko ko azakora uburyo ayigenzura noneho hagakurwa iperereza. Ubwo hatangwaga ibindi bibazo kuri iyo ngingo, yashishikarije abari bari muri icyo kiganiro kumuha amafoto na videwo by'umupolisi w'umugabo bise umupolisi w'umwicanyi kubera kurasa abigaragambya. Ati, nzashakisha umupolisi w'umuhemu ndetse nkore ku buryo atabwa muri yombi. Mu bindi Perezida Ruto yavuze, icyo kiganiro cyaje kurangira rero kiyobowe n'umuvugizi wa Perezida hamwe na Kevin Monari,
atanga usanzwe utangaza ibiganiro ku mbuga za internete ndetse ufite ijambo rikomeye mu bigaragambya. Wavuze ko yarashimuswe n'abagabo bitwaje imbunda bambaye imyenda isanzwe ya gisivili. Rutati nsezeranije gukurikirana icyo kibazo cyishimutwa ndetse no kugira icyo gikoraho. Abandi benshi bagiye mu myigaragambyo bavuze ko bashimuswe n'abakozi ba leta bagafungwa amasaha menshi bagaterwa ubwoba ubundi bakarekurwa batigeze na rimwe bagizwe imbere y'urukiko ngo baburanishwe. Ikindi mbere y'uko icyo kiganiro cye kiba kuri Twitter gitangira, Perezida Ruto yagejeje ijambo ku gihugu kuri televiziyo asezeranya gufata ingamba nyinshi zo kugabanya amafaranga leta ikoresha, avuga ko zikenewe kuko inyongera ku misoro zari zitegerejwe zakuweho. Izo ngamba zirimo rimwe harimo gusaba ibigo 47 bya leta bikora imirimo ifite ayihuriye gusesa murambabarira, harimo gusesa ibigo 47 bya leta bikora imirimo ifite ayihuriye. Kabiri hari uguhagarika mu gihe cy'amezi 6 kugura imodoka nshya zagenewe abategetsi bo muri leta. Gatatu harimo guhagarika ingendo zose zidakenewe cyane cyane z'abategetsi bo muri leta. Kane yafashe umwanzuro wo guhagarika cyangwa se kugabanya abajyanama ba leta ho 50%. Gatanu kwari gukuraho ingengo y'imari ku mugore wa perezida, ku mugore wa vice perezida no ku mugore w'umukuru wa guverinoma ibiro byabo nyine ubwo kubera ko bari bafite ibiro. Gatandatu kwari gushyira mu bikorwa kujya mu zabukuru ku myaka 60 ku bakozi ba leta. Nanone yihanganishije ababuze ababo ariko avuga ko nubwo bari mu bihe bigoye ariko umwanya ariko igihugu kiri kumwe nabo. Atamaherezo turimo turagirana ikiganiro cyanyacyo kitajyanye n'amoko yacu cyangwa imyanya turimo cyangwa amashyaka ya politiki, ahubwo kijyanye n'ibibazo bigira ingaruka kuri buri wese muri twebwe. Ibibazo by'imisoro, umwenda, ingengo y'imari, ruswa, ikiguzi n'imibereho, ubushomeri, ikiguzi cy'imibereho, ubushomeri n'amahirwe ari ku rubyiruko rwacu. Ibyo rero akavuga ko ibyo yagiye akomozaho muri icyo kiganiro kuri Twitter. Umwe mu bakoresha urubuga rwa Twitter yavuze ko mu nshamake uko bigaragambya biyumva, ati kuki wicecekera kugeza ibintu birenze igaruriro, biraboneka neza cyane ko ubuzima bwacu ntacyo bukubwiye wowe, bitandukanye no mu magambo yari yaravuzwe mbere aho yagaragaraga nk'uwiyemeje kurwana ndetse no kwihagararaho kuri inshuro. Perezida William Ruto yagaragaje kwicuza kurushaho ndetse no kwicisha bugufi. Perezida Ruto ku myaka y'47 yagaragaje ubuhanga mu buryo yitwayemo muri icyo kiganiro. Ni ikiganiro cyashoboraga guhinduka guterana amagambo ndetse yagerageje kwigirira icyizere no kugira urugwiro, asubiza benshi mu bamubajije ibibazo akoresha amagambo nka muvandimwe wanjye, mushiki wanjye, shuti yanjye nziza cyangwa se banyakenya nkunda. Perezida Ruto yasoje icyo kiganiro mpaka nubwo hari benshi bari bagishaka kumubaza ibindi bibazo, ariko avuga ko bibaye ngombwa akagenda kugira ngo ajye guhura n'ikipe ya Kenya igiye guhagararira ibihugu mu mikino ya Olympique mbere y'uko yerekeza i Paris mu Bufaransa aho iyo mikino izabera. Ariko yavuze ko yungutse byinshi muri icyo kiganiro cyo kuri Twitter ndetse ko yizeye kuzakora ibindi biganiro nk'icyo, by'umwihariko avuga ko cyamwigishije ko akeneye kurushaho kwishyira mu mwanya w'abaturage bagenzi be akumva akababaro kabo. Ibyo rero ni byavuye muri cya kiganiro cya Twitter cyabaye, cyari ikiganiro cyamaze hafi isaha n'igice nubwo byari biteganijwe ko kimara amasaha 3, ariko yose ntabwo byakunze kubera ko ikoranabuhanga ryabanje kubagora, ariko ibi byongera ngo kubakoresha abajya bajoininga ibiganiro bibera kuri Twitter muri icyo kitwa Twitter Space, ibyo biramenyerewe. Hari ukuntu bishoboka ko nyine platform ubwayo bitarafata kubera ko biracyagoye mu kuntu ugiye kugereranya n'ibindi biganiro bya live bibera ku zindi mbuga nkoranyambaga nka za YouTube. Uzabona ko kuri Twitter hari ukuntu bibanza kugorana n'ibindi. So uyu munsi rero umusozo wa byose nyine nuko Perezida William Ruto asheshe guverinoma yose. Bigaragara mu kinyamakuru twifashishije nk'inkuru ya The Citizen, baravuga ngo Perezida William Ruto has fired all cabinet secretaries and attorney general with immediate effect. Perezida Ruto yirukanye abanyamabanga ba leta ndetse n'abandi bagize cabinet yose
kandi muri ako kanya avuga ko icyemezo gitangiye gushyirwa mu bikorwa. Addressing the nation from the State House Nairobi Thursday afternoon, abikoze kuri uyu wa kane mu masaha y'ikigoroba, ubwo Perezida Ruto yaravugaga ijambo yagezaga ku bakuru b'igihugu, avuga ko ibiro byonyine that the only office that will not be affected is that of the deputy Rigathi Gachagua. Ibiro bitarebwa n'icyemezo ni ibiro bya vice president we Rigathi Gachagua n'ibiro bya ministry w'intebe prime cabinet secretary Musalia Mudavadi. Prime secretary babyita prime secretary byo babihuriye ariko na politique no ni nkabongereza n'ahandi muzajya mwumva ko nk'umwongereza ministry bamwita secretary. So prime secretary na hariya rero ni ministry w'intebe bwana Musalia Mudavadi. Perezida Ruto rero akabavuze ko asheshe inteko upon reflection listening keenly to what the people of Kenya has said and after a holistic appraisal of performance of the cabinet and its achievements and challenges. Nekishinga mitageka yisheshe nyuma yuko ateza amatwi abishishikariye atega amatwi abanyakenya nyuma y'ibihe biteye ubwoba bidasanzwe byabaye mu gihugu biri mu imyigaragambyo n'ibindi. Akaba yisheshe rero mu gihe uyu munsi yari yabwiwe ko aza kwitaba nako urubyiruko rwa bagenzi ngo baza kumusanga kuri ofisiye bambaye byashura by'umweru yamakanzu y'umweru bajya bajyayo bambaye. Nibyo rero ibindi nuko twakomeza kubikurikira nyine bisanzwe nkuko dusanzwe tubakurikirana ibibera hirya no hino cyane cyane mu rwego rwa politiki, diplomasi, umutekano, ubutabera, ibyo twita ubutabera ariko ubundi urwego ruba ari ubucamanza, ahubwo ubutabera ni efe ni umusaruro result, ubutabera ni result, ahubwo urwego ni ubucamanza, nubwo inzego z'ubucamanza ziba ari cluster ndende ariko ibyo nabyo ziba ari inyigisho zigendanye n'uburere mboneragihugu, kumva igihugu cyawe no kumenya inzego zikigize. Reka mbashimire rero mwabanye natwe muri iki kiganiro twa turi kubagezaho ane gishingiye kuri politiki ya Kenya, aho nyuma y'igihe kirekire abahamiriza bari gusaba ko Perezida Ruto ava ku butegetsi bakamusaba kajyana n'inteko ishinga amategeko abigaragambya, batangiye bari kuvuga reject the finance bill ivuyeho bashyiraho occupy the parliament occupy ubundi bavugaga occupy ubundi bakavuga to occupy kujya mu nzego zose akaba aribo baziyobora rura rubyiruko rw'abagenzi nyuma ya occupy umva ko bashyizeho niyo rero nyuma ya occupy bashyizeho Ruto must go. Iyo Ruto must go iracyariho, it is well and alive, ariko basanze idahagije ahubwo umva ko bageretseho nako ngako noneho bazanye mu siku wahiri batite enda nayo guverinoma giragiye ibisigaye rero nkuko umuvandimwe Ben ukunze kudufasha ari Nairobi bareba uko ibintu bimeze ndetse tukagerageza no kwishyira ku kita rusange kinyura bwenge ya muntu dukurikije uko umuntu abireba titurabaha hanuze nditunagena nta nubwo nukureba ibintu bigana ugatera imetero ukavuga uti yasipo kwenda short or after yatapita kulia. Reka tubashimire rero nge nari bavuga neza Jonathan mbashimira ko mudukurikira mugire ibihe byiza.